imbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, ibitangazamakuru bigiye bitandukanye biri kugaruka kuri aya makuru y'inshamugongo agiye hanze muri uyu mugoroba wo ku itariki ya 30 z'ukwezi kwa gatatu 2024. Ni amakuru ababaje cyane. Umubyeyi uriho urareba kuri iyo screen yawe, uyu mubyeyi muramunzi cyane mu nzego zigiye zitandukanye, ndaza kuza kuba nakugezaho ibigwi byiwe, ariko abamuzi baramuzi, murabyibuka muri za 2016 2017 mu mujyi wa Kigali yabaye yayoboye umujyi wa Kigali, ngira ngo ubanza ari umwe mu bagore, ubanza ari uwa mbere, hari n'umugore wa mbere waboyoboye umujyi wa Kigali. Aya makuru abantu benshi bazi ambasaderi Mukaruriza Monique n'abantu mwe, aya makuru ari gukomeza kubabaza abantu bitewe n'ukuntu donc amakuru aje kuza kuba yasohoka mu by'ukuri ababaje cyane kuri we, n'abantu benshi bamumenye mu nzego zigiye zitandukanye, uburyo yakoreye igihugu, uburyo yitangiye igihugu, uburyo yakoze imirimo igiye itandukanye. N'abantu umwe, abantu benshi bari gukomeza kugaruka kuri aya makuru. Ambasaderi Mukaruriza Monique bigenze gute? Ambasaderi ni ukubera iki ari gukomeza kuriza abantu? Ese bigenze gute? Ubababaje cyane atugezeho aka kanya, aravuga ko ambasaderi Mukaruriza Monique wabaye mu nzego zitandukanye nkuru z'igihugu kuri ubu ngubu yaje kuza kuba yapfa, yaje kuza kuba yapfira mu gihugu, ngira ngo ni mu Bubiligi, yaje kuza kuba yapfira aho yaguye i Buruseli, ngira ngo yaramaze ngo iminsi arwaye, ngira ngo hari amakuru yaje kuza kuba yashyira hanze, ashyirwa hanze n'umugabo wiwe, ngira ngo n'amakuru mu by'ukuri ari ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, bitewe n'ukuntu uyu mwambasaderi cyangwa se uyu mudamu mu by'ukuri yitanze mu bushobozi bwiwe, yitangiye igihugu mu by'ukuri yakoze ibishoboka byose kugira ngo umuturarwanda amere neza. Donc yaritanze imirimo y'iwe, abantu benshi bamuzi baramuzi n'abantu umwe, uyu mugore yari umuhanga cyane, n'ubwo yitahiye benshi bari kuvuga ngo uyu mubyeyi tumwifurije ijuru. Umugabo we ni Rushwamaboko John, yavuze ko umugore we ataramaze iminsi myinshi arwaye, ati byabaye uyu munsi nko mu masaha abiri ashize, yararwariye i Buruseli, yaramaze ibyumweru nka bibiri ubwo yapfuye nka nyuma ya saa sita gutyo, ngira ngo niba ari nka mu masaha kumi gutyo. Donc wumve ko ibintu byabaye nyuma ya saa sita niho uyu mubyeyi yaje kuza kuba yapfa. Kimwe mu bintu ngira ngo mu by'ukuri biri kubabaza abantu benshi cyane nk'uko nabikubwiye, nuko mu ntangiriro za Werurwe nyakubahwa perezida wa Repubulika yari yamuhaye inshingano zo kuba ambasaderi, aho bakunze kwita doko ni mu rurimi rw'Icyongereza ambassador at large, ushinzwe gahunda zo kwihuza kw'akarere muri minisiteri y'ububanyi n'amahanga. Yari asanzwe akora muri minisiteri y'ububanyi n'amahanga ari umujyanama, ngira ngo uyu mubyeyi izina ryiwe ryasohotse kuri yellow paper kwa kundi inama y'abaminisitiri itoranya iterana, hanyuma ikaba yatoranya umuntu ngo mu by'ukuri dokunye kwa perezida wa Repubulika, agatoranya umuntu akavuga ngo nkugize ambasaderi muri iki gihugu ushinzwe ibingibi mw'abantu mwe. Mu ntangiriro za Werurwe niho iyi yellow paper yasohotse. Birababaje cyane. Uyu mubyeyi aguye mu Bubiligi, ariko kandi ikihishe inyuma y'urupfu rwiwe cyangwa se ikintu kije kikuza kuba cyamuhitana, nuko azize uburwayi. Donc yararwaye, yaramaze ibyo byumweru bigera kuri bibiri arwariye mu bitaro hariya i Buruseli, anariho yaje kuza kuba yagwa. Uyu mugore ni wabaye minisitiri wa mbere w'u Rwanda mu muryango wa Afurika,
y'ibihugu by'iburasirazuba EAC. Izo nshingano yazikoze guhera mu mwaka wa 2008 kugeza ku itariki ya 25 Gashyantare 2013. Urumva uyu mwanya yarawumazeho imyaka igera kuri 5. Mukaruliza kandi yabaye umuyobozi w'umujyi wa Kigali hagati ya 2016 ndetse na 2017, ngira ngo ahangaha 2017 ahindurirwa umwanya cyangwa se ahindurirwa inshingano, ngira ngo amwe mu magambo yatangaje yaravuze ngo nubwo mvuye ku buyobozi bw'umujyi wa Kigali ntabwo ikibazo cy'abazunguzayi cyari cyakemuka. Ngira ngo ni kimwe mu bibazo by'ingutu umujyi wa Kigali wagiye mu by'ukuri ushyiramo imbaraga kugira ngo ubuzunguzayi, abazunguzayi gucururiza ku dutaro ibintu ngibyo mu by'ukuri kugira ngo birwanwe hariya mu mujyi wa Kigali. Uyu rero Mukaruliza Monique mu by'ukuri icyo gihe akiva ku buyobozi bw'umujyi wa Kigali ni kimwe mu bintu yatangaje avuga ati mu by'ukuri nubwo mvuyeho ikibazo cy'ubuzunguzayi ntabwo kirakemuka. Donc nyine agifite like si umuhati wo gukorera igihugu, umuhati wo kwitanga mu by'ukuri avuga ati mu by'ukuri iki kibazo kimeze gutya twagishyize mu ngamba tugomba kwitaho, ariko mu by'ukuri ntabwo gikemutse ariko gikwiriye kuba cyashyirwamo imbaraga. Ariko kandi Mukaruliza yanabaye ambasaderi w'u Rwanda muri Zambia no muri Malawi, weravuye mu nshingano zo kuyobora umujyi wa Kigali, wera icyo gihe kuva 2006 kugeza 2007 yarahagarariye by'agateganyo umuryango wa Afurika yunze ubumwe muri Sudani. Mbere yaho yabaye umuyobozi wungirije ushinzwe ubutumwa bwa Afurika yunze ubumwe muri Sudani kuva 2004 kugeza muri 2006. Ariko kandi yari afite ubunararibonye gucunga mari n'ibijyanye nayo, dore ko ari no bafashije gushyiraho ikigo cy'igihugu cy'imisoro Rwanda Revenue Authority. Yanabereye komiseri w'imbere mu kigo ushinzwe ubugenzuzi bw'imari, nyuma aba komiseri ushinzwe imisoro y'imbere. Mukaruliza kandi yanabaye mu buyobozi bwa Banki ya Kigali, aho yakoze nk'umugenzuzi w'imari, nyuma aba umuyobozi mukuru w'imari mu kigo cy'imfubyi Village d'Enfants SOS Kinderdorf International Rwanda. Nk'abantu mwe birarenze cyane, urupfu rw'uyu mubyeyi ruri gukomeza kubabaza abantu benshi cyane, ngira ngo uri kugenda ubibona ku mbuga nkoranyambaga uburyo abantu benshi bari gukomeza gupostinga uyu mubyeyi bamwifuriza iruhuko ridashira. Nk'abantu mwe ni uku nguku bimeze, isi ni uku nguku, turi mu isi y'icyaha, turi mu isi yo kudutwara abacu tukarira cyane, ariko kandi hari aho tuzagera tutazongera kurira. Reka twizere ko Monique tuzongera kumubona mu gitondo cya kabiri cy'umuzuko, kandi Imana imwibukire imirimo, uburyo yitangiye igihugu, imirimo yakoreye igihugu kugira ngo umuturage abeho neza. Amajoro yararaga adasinziye yari mu maraporo, ari donc nyine nawe byumve, ari kwitangira umunyarwanda kugira ngo abeho neza mu nshingano yarashinzwe. Imana izabimwibukire, kandi twizere ko bidatinze tuzongera guhura nawe, ndetse aho ari ahantu heza asinziriye tuzongera guhura nawe mu gitondo cya kabiri cyo kuzuka. Ndabakunda cyane, nitwa Shadu, umuryango w'ukomere, igihugu turababaye mu by'ukuri, abantu bakoranye nawe benshi mu by'ukuri n'amarira gusa, ariko mu by'ukuri tuzongera guhura nawe. Ndabakunda, reka dukomeze tubane, musindi buru.